Yes, bantu mukurikirana rwa rubuga njya mbabwira, murabona ko ndi kugenda rwose, mvuye ku gahigo, nako mvuye gushakisha. Hari mugenzi wanjye ariko tujya dukorana mu bintu bijyanye no gusenga ndetse n'ibindi bintu. Reka turebe ko turi bubonane nawe. Yewe muvandi, uraho urakomeye? Ngwino rero umbwire rwose ati dore twaraburanye ntitugiherukana. Yewe, amakuru? Uraho urakomeye, umeze neza? Ndakomeye cyane ariko. Umeze neza rwose. Uratangaza iki se muri ubu buzima tubamo bwa none? Ndabona rwose ufite isuku. Uvuye guhinga? Uvuye Uvuye guhinga, utambona mu kabutura? Yego. Uvuye guhinga pe, mvuye gukingira. Uvuye gushakisha imibereho. Buriya rero ndishimye cyane ubwo mbonye urubyiruko, mu gihe urubyiruko uvuye mu kazi, uvuye guhinga, none se? Guhinga nyine. Yego. Mvuye guhinga, urabona mvuye guhinga amateke yanjye mu wanjye nakweretse. Uvuye mu mateke, guhinga amateke. Buriya rero, buriya reka nkubwire muvandimwe, urubyiruko muba mugomba gukora, mugakora mukiteza imbere, mugashaka imibereho y'ubuzima bwa none. Buriya gukora ni byiza, birafasha. Ibyo ni ibya mbere. None se nk'abadukurikirana, reba muri kamera ubabwire ati se ni iki nk'urubyiruko cyane cyane aba ari rwo wibanda kubwira? Ikintu nashishikariza urubyiruko, urabona nyine hari ibintu by'iki gihe. Bakirirwa basunga rero. Erega amahirwe aruta amashuri. Ubundi kwiga niyo fondasiyo y'ubuzima. Nanjye yego ndi umunyamashuri, nyamara ndetse ukaba dukurikiye. Nanjye narize, rero nakiga ntabwo nakuzagera ku bintu nk'ibi by'ubuhinzi. Reka nabaye n'umworozi. Uranaroroye, buriya uranahinga ukanorora. Woroye ayahe matungo? Mbwira n'abadukurikirana kuri runo rubuga kugira ngo bumve ko gukora ari byiza. Buriya gukora ni byiza, abavandimwe. Inkoko maze kugeraho. Woroye inkoko? Nabonye ubwanjye nanjye natashobora kumenya umubare wazo. N'ingurube? Ndi wareba ntabwo uzi umubare wazo, nazanye abantu babishinzwe kugira ngo mbashe kumenya uko byinjira n'uko bisohoka. None se kubera gukora buriya nibyo bitumye ugera ku iryo terambere? Buriya gukora ni byiza, birafasha. Isuka si ejo, isuka ntabwo Buriya gukora ni byiza. None se nk'abantu badukurikirana cyane uru rubuga, tujya dushyiraho ibintu by'ibiganiro bijyanye no gusenga, ni ikihe kintu wababwira abari kure cyane kugira ngo bumve ko gukora ari byiza? Buriya n'amasengesho afasha umuntu agatuma gukora atera n'imbere. Ni ikihe kintu wababwira cyane ko nk'uko nawe wabanje kwiga ubivamo, umaze kubivamo ubu wifatiye ubuhinzi, ni iki wababwira? Reba muri kamera ubasobanurire neza. Basobanurire ukuntu bimeze. Urabona abantu badukurikiye ngo dutege amatwi, kuko ibi bintu birimo inyigisho. Waba ushaka ibintu by'ubworozi cyangwa guhinga, watwandikira kwanza aho ngaho. No muri comment No muri ukavuga ati comment. Buriya gukora ni byiza, birafasha. Ikindi rero, Ubworozi. ikindi tubwira abantu badukurikirana, bakurikiye runo rubuga Isonga Yesu, buriya gukora ni byiza abavandimwe, cyane ko mubonye ko mpuye n'umusore. Buriya hari nk'abasore nk'ubu tugiye kujya mu biruhuko. Batinya gukora. Batinya gukora, bakavuga ngo ntibajya guhinga, Bakirirwa bajyana. ngo ntibajya ngo gufasha ababyeyi babo. Ni iki urababwira ko tugiye kugera no mu biruhuko? Ni iki baratangira kujya bakora muri ibi biruhuko Uwo tugiye musore kwinjiramo? udukurikirana. Yego, musore, kuko iyi channel yacu ikunda kurebwa n'abasore, babwire kugira ngo dusoze ikiganiro. Bo ndasoreza kubabwira ikintu gikurikira. Nimba uri umusore ungurikiye, uri umunyamahirwe kuba uguye kuri iyi video. Yego, ugomba gukora ukiteza Ugomba imbere. gukora. Ntuvuge ngo ni ukuri kwiga ngo ntiwahinga. Ikindi kintu utaruzi, Yego, ukajya no gusenga, buriya no gusenga. Urafasha cyane, nawe ngeze ni ukubera gusenga. Aleluya. Amen. Yego, ngaho babwire. Urabona nimba udukurikiye uri umusore, ntugacike intege, ntukaryamire ngo uryamire usange ubyutse saa 4. Uri umuntu w'umusore kandi ukeneye iterambere. Byonyine reba aho mituweli zigeze. None ngo Oya, uraryama. uretse na mitiweli, no mu buzima bwacu bwa none mitiweli zo tuzazishyura, Imana izajya iradufasha. Ahubwo babwire ngo gukora niko kwa mbere, niko kuzajya gufasha, niko gufasha gukora. Baraguhamagaye kuri telefone, ngaho bugiye. Noneho dukomeze tubwire abantu badukurikirana. Bavandimwe, inshuti mukurikirana rubuga Isaha Yesu, murambona ko narinzanye, mpuye mu kazi nanjye nk'uko muri kumbona, nzanye n'umusore wari uvuye mu kazi, turahuye. Tumaze guhura, ambwiye ko gukora ari byiza, ambwiye ko gukora bituma umuntu abaho, ambwiye ko gukora, cyane ko nawe yarakoze yiteza imbere, yabanje kwiga, amaze kwiga atera imbere, akajya mu bworozi, ubworozi naho atera imbere, ariko akajya avuga ko gusenga ari byo byatuma umuntu agira inyungu zo muri iyi si. Yego, bantu mukurikirana urubuga Isaha Yesu, mujya mudukurikirana cyane, mujye mudusangiza abandi. Narababwiye ko muzajya mubona ibiganiro bigiye bitandukanye, birimo gusenga, birimo imfashanyigisho, nk'uko twatangiye tubereka ko gukora bituma umuntu. abaho. Mwabonye ko nahuye n'umusore wari uvuye mu kazi, ambwira ko avuye mu kazi yabanje kwiga, amaze kwiga arakora yiteza imbere. Nkaba mbwira abasore bakurikirana urubuga Isanga Yesu, mujye murakora mwiteze imbere, mukore imirimo y'amaboko, atari kuvuga ngo warize ngo wacungana na biro gusa, ahubwo ugashaka n'ubundi buzima. Haleluya, turabakunda cyane ko murambona ko nanjye nambaye umwenda, ndavuga isurubeti y'akazi. Iyi rero murayibona ko ni isurubeti, iyi niyo igaragaza umukozi. Nanjye rero iyo nirirwa mbagezaho ibi biganiro kuri uru rubuga Isanga Yesu, ni imbaraga mba nakaza, ni akazi mba nkora. Tubahishiye byinshi, tuzajya tugenda tubazanira ibiganiro bigiye no gusenga, ibiganiro bigiye gukora ubuhinzi. Mugenda mubona ko ngenda nzanaho byinshi. Turabakunda, nimugire amahoro. Yego, uriya yari umusore narinzanye. Cawu cawu, turabakunda, tuzabazanira ibindi biganiro bigiye bitandukanye.